Bavandimwe mukurikiranye ibiganiro bya Pacis TV Kristo Yezu akuzwe. Nishimiye aka kanya mpawe kugira ngo dufatanyirize hamwe gusesengura no kuzirikana amasomo matagatifu liturujia duteganyiriza kuri iki cyumweru cya kane cya Pasika umwaka B. Amasomo matagatifu tuzirikana kuri iki cyumweru irya mbere turayisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 8 kugera ku wa 12. Irya kabiri turayisanga mu ibaruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa 3 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 2. Na evangelii tuyisange mu evangelii ya Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 11 kugera kuri 18. Isomo rya kabiri nkuko nabivuze riri mu gitabo riri mu ibaruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa 3 umurongo wa mbere n'uwa 2. Haragira ati: nimurebe urukundo ruhebuje Imana Data yadukunze kugeza naho twitwa abana b'Imana, kandi tukaba turi bo koko. Dore impamvu isi idashobora kutumenya nuko itamenya Imana. Nkora mutima zanjye ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntibiragaragazwa. Gusa tuzi ko igihe Kristo azigaragariza tuzaba dusa nawe, kuko tuzamureba uko ari by'ukuri. Ibaruwa ya mbere ya Yohani isa n'inyandiko y'inyigisho yihariye ku myitwarire igomba kuranga abamaze guhabwa batisimu. Birashoboka cyane ko mu makoraniro y'abakristo bo kwikubitiro by'umwihariko mu ikoraniro ry'abigishijwe na Yohani cyangwa se bigishijwe n'abigishwa ba Yohani basubiragamo kenshi ingingo z'ingenzi zari zikubiye mu nyigisho Yohani yari yarabahaye. Muri zo hakabamo 3 zikurikira. Iya mbere ikaba kureka ubuzima bwa kera bwo mu byaha no kwitwara nk'abakiriye ubuzima bushya bukomoka kuri Yezu Kristo. Iya kabiri ikaba kugira no kugaragaza ukwemera guhamye gushingiye muri Yezu Kristo. Iya gatatu ikaba gukora ibishoboka byose kugira ngo babashe kubahiriza itegeko ry'urukundo. Isomo tumaze kumva none aha rero rireba ku buryo bwihariye ubuzima bushya bw'abakiriye ukwemera muri Yezu Kristo. Ukwemera gutuma tuba mu by'ukuri abana b'Imana binyuze birumvikana mu isakramento rya batisimu, binyuze muri batisimu iherekeza ukwemera. Umwanditsi w'ino baruwa ya mbere Yohani rero ku mutwe wa mbere tumaze kumva uyu mutwe wa 3 ku murongo wa mbere uyu mutwe wa 3 aragira ati: nimurebe urukundo ruhebuje Imana Data yadukunze kugeza naho twitwa abana b'Imana, kandi tukaba turi bo koko. Dore impamvu isi idashobora kutumenya nuko itamenye Imana. Kubandikiwe ku ikubitiro iyi nyigisho kwitwa abana b'Imana cyari ikintu kidasanzwe, cyaragatangaza kubyarwa bundi bushya ubyawe n'Imana bikesheje batisimu. Ibi bikaba byari kandi n'umuhamagaro uburyo butaziguye wo guhindura ubuzima, kugendera mu buzima bushya ugacukubiri n'ubuzima bw'igisazira, ubuzima bwo mu byaha. None ubu twebwe dusa naho twamenyereye iyo imvugo ikubiye muri uno murongo, dusa naho twayimenyereye ku buryo n'icyo ihatse tubona yuko ari ikintu gisanzwe cyinjira mu bindi, nyamara suko byakagombye kugenda. Tugomba kongera kwiyumvisha agaciro ko kubyarwa n'Imana, kwitwa uwabyawe n'Imana, kwiyumvisha agaciro, kumenya uburemere bwako. Muri batisimu koko umuntu ahinduka mushya, ahinduka umwana w'Imana, Iyo sura mu by'ukuri ikaba isa naho imutambutse ubuzima busanzwe bwa hano ku isi, ikamwinjiza mu kindi cyiciro, icyiciro cy'ubuzima bushya, icyiciro cy'ubuzima bwo mu muryango w'abatagatifujwe. Birumvikana ko isi mu mboni yayo ireba mu buryo budatunganye cyangwa se tuvuge ireba nabi, mu buryo bwatumye itamenya umwana w'Imana igihe yazaga ku isi ngo imuyoboke. Iyo mboni itabasha gutuma isi imenya ngo isobanukirwe n'abavutse bundi bushya, isobanukirwe icyo bari cyo abavutse bundi bushya babikesheje batisimu, babikesheje gukurikira Yezu Kristo, hanyuma nyine bagahabwa batisimu. Nta gitangaza rero kirimo kuba isi itatumenya. Niyo bataramenye Kristo ntibashobora no kumenya abamukurikiye ngo bamenye icyo bari cyo. Muri uyu murongo kandi dushobora guhita twumva amayobera y'urukundo rw'Imana, rwa rundi ruduha ubwigenge busesuye n'amahitamo mu myitwarire yacu imbere yayo. Rumwe rutuma
dukoresha uko tubyumva ubwigenge bwacu mu bijyanye no kuyemera no kuyiyoboka nk'umugenga w'ijuru n'isi n'icyitwa ubuzima cyose. Kwemera ko Imana igenga ubuzima, igenga ijuru n'isi, hanyuma tukaba twayiyoboka cyangwa se ntituyiyoboke, bituruka ku mahitamo yacu n'ubwigenge bwacu, birumvikana. Ariko kandi n'ukuntu dukoresha ingabire yaduhaye kugira ngo tuyemere. Ku murongo wa 2 twasomye umwanditsi aragira ati nkoramutima zanjye ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntibiragaragazwa. Gusa tuzi ko igihe Kristo azigaragariza tuzaba dusa nawe, ko tuzamera kuko tuzamureba uko ari mu by'ukuri. Guhabwa batisimu ubwabyo hari icyo byatugize cyo kandi kidashobora gusibangana. Twagizwe abana b'Imana. Ariko rero ko kugirwa abana b'Imana ndetse n'ubwiza n'umwihariko w'ibyiza bigendana nabyo biracyari mu ntangiriro. Ibyishimo bikomoka kuri uko kugirwa abana b'Imana bizadusaga mu buryo bwuzuye kandi busendereye mu gihe kizaza, ubwo Yesu Kristo azaba ahindukiye aje kutujyana. Icyo gihe nibwo intungane zizererezwa zinjizwe mu bwiza bw'urumuri rw'Imana, zihindurwe abaragwa cyangwa se abagenerwa murage b'ijuru. Igihe Kristo azigaragariza, abamutegereje mu butungane bose nabo bazigaragariza hamwe nawe, bigaragare ko basa nawe kandi bahabwe ubushobozi noneho bwo kumureba imbona nkubone amaso ku yandi. Ibihe turimo rero ubu ngubu twavuga ko ari iby'umusogongero, ariko kandi nabyo bikaba bidasanzwe kubirebana n'ubwiza, kuko kubwo kwitwa abana b'Imana ubwabyo bivuze ko hari intambwe ikomeye twateye cyangwa se twatejwe, intambwe yanamaze nyine kuduhindura abana b'Imana, kuduhindura abantu bashya. Ivanjiri turayisanga Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 11 kugera kuri 18. Aragira ati nige mushumba mwiza, umushumba mwiza yigurana intama ze, naho umucanshuro utari umushumba ntabe na nyiri intama abona ikirura kije agaterana intama agahunga, ikirura kikaziraramo kikazitatanya. Agenza atyo abitewe nuko aba ari umucanshuro, maze intama ntizibe zimushishikaje. Nige mushumba mwiza, nzi intama zanjye nazo zikamenya, mbese nk'uko data nzi nanjye nkamenya data, ndetse nemera guhara ubugingo bwanjye nkabutangira intama zanjye. Mfite n'izindi ntama zitari muri uru rugo, nazo ngomba kuzizana zikumva ijwi ryanjye, maze hakaba igikumba kimwe n'umushumba umwe. Ngiki gitera data kunkunda, kuko ntanga ubuzima bwanjye kugira ngo busubirane. Ntawe ubunyaga, ahubwo n'igihe ubwanjye ubutanga. Mfite n'ububasha bwo kubutanga, nkagira n'ubwo kubwisubiza. Iryo niryo tegeko nawe na data. Ndi umushumba mwiza, nshinga kuba. Kuri Yesu mu gihe cye ikibazo gikomeye agomba gusobanurira abazaga bamusangaga bashaka kumukurikira ndetse n'abamurwanyaga cyari cyo kubasobanurira uwo ari we, cyangwa se icyo ari cyo nimba twavuga gutyo. La question d'identité. Yesu ninde? Yesu ni muntu ki? Abamusangaga bose mu by'ukuri bamwibazagaho, uyu ni muntu ki ukora ibintu by'impangare kugeza kuri ino ntera? Uyu ni muntu ki uvuga aya magambo akomeye kuri ubu buryo atarigeze avugwa n'undi muntu mbere ye? Yesu ni muntu ki? Yesu uvuga ko ari umwana w'Imana ni muntu ki? Koko rero mu bihe bitandukanye yavuze amagambo abo ku gihe cye bumvaga akomeye, bigatuma bagira amatsiko bagasa n'abikanze rimwe na rimwe bakarushaho kumwibazaho.
ariko aya magambo ubu ngubu dushobora kuyumva tugasa naho twayanyereraho tutitaye ku buremere bwayo, nyamara ubundi yifitemo uburemere ndengakamere, uburemere bukomeye ku buryo abo ku gihe cye yabateraga kwibaza bati uyu ni muntu ki? Yezu ati ndi umugati w'ubuzima, ndi urumuri rw'isi, ni jye muryango, ndi umushumba mwiza, ndi umuzabibu, ndi inzira, ukuri n'ubugingo, ndi izuka n'ubugingo, ndi. Izi nteruro zose mu kigereki zitangirwa n'utugambo tubiri nyine tw'ikigereki ego eimi, aryo bivuze ngo ndi. Nyamara nitwirengagize ko Yezu atavugaga ikigereki. Yezu yavugaga ururimi rw'icyaramu arameya rusa cyane n'igihebureyi, kandi muri icyo gihebureyi izina bwite ry'Imana ni ijambo rigizwe n'ingombajwi enye, 4 consonnes, tuzivuze mu Kinyarwanda wavuga uti ni ya na ha na wa na ha, mu Gifaransa ni y, h, w na h. Ariko izi ngombajwi zitagira inyajwi, abagize umuryango w'Imana nyine birindaga kuzivuga mu munwa wabo, kundi izina ry'Imana ntago rivugwa. Izina ry'Imana ntago rivugwa. Ariko urebye izo ngombajwi zigize igicumbi cy'ishinga kuba, ku buryo iyo turebye mu gitabo cy'iyimuka Misiri umutwe wa 3 umurongo wa 14 tubona ko iyo zina risobanura ndi. Nubwo nyine muri Bibiliya ingi handitse ngo uhoraho, kuko kuvuga ngo Imana yitwa ndi umva ntacyo bivuze, ariko ubundi urebye uko ikihebureyi cyanditse ni ndi. Muri Bibiliya rero ntagatifu handitse ko ari uhoraho, wenda muri Bibiliya rero banza handitsemo ngo Uwiteka, ariko ubundi izina ry'Imana ryakagombye kuba ngo ndi. Gusa rero ku muntu w'umunyarwanda bakumva yuko ntacyo bivuze. Koko rero imbere y'igihuru kigurumana Musa bwoherezwaga kubohora umuryango w'Imana Isiraheli mu gihugu cya Misiri, yabajije Imana izina ryayo kugira ngo nagerayo bakamubaza ngo iyo Mana ikoreje yitwa ngwiki, izina ryayo ni irihe, abone uko azabasubiza. Igisubizo rero cyavuye mu gihugu cya kigurumana, igisubizo cy'Imana mu kuvuga izina ryayo n'iki gikurikira: ndi uwo ndi. Mu gihebureyi Erier Asher Erier. Imana igakomeza ivuga ngo dore uko uzabwira abayisiraheli. Erier ukuvuga ndi abantumyeho. Yani magambo izina ry'Imana ryakagombye kuba ndi. Tugendeye kuri icyo gitabo cy'iyimuka Misiri umutwe wa 3 umurongo wa 14 kandi dusomye uko mu gihebureyi byanditse. Iki gisubizo Imana yahaye Musa ntaho gitandukaniye n'icyo Yezu yahaye abayisiraheli, abayahudi igihe bari mu mpaka nawe bamubwira bati ubaye utaramara imyaka 50 none uravuga ngo uzi Aburahamu, wamenye Aburahamu. Yabashubije ngo iki? Yabashubije mu magambo y'ikigereki avuga ngo amen amen lego humin prin Abraham genestai ego eimi. Amen amen lego humin, ndababwiza ukuri, prin mbere, Abraham genestai mbere yuko Aburahamu abaho, ego eimi jewe ndi. Ntabwo yavuze ngo jewe nariho, yavuze ngo jewe ndi, ego eimi mu ndagihe présent, bigaragaza icyo bita présent continu, uko Imana iri igihe cyose. Imana ndi. Yezu rero ati ndi. Iryo zina ndi ni nk'uko tubibona mu gihe buri rigizwe n'inyuguti enye, ingombajwi enye. Ubundi abayisiraheli birinda kuvuga mu kanwa kabo. Umwanya wo kuvuga iryo zina uko ryakabaye, uko rimeze,
bararyandika n'ibyo ariko bakavuga ibindi. Ibyanditse niba ari byo bavuga, bandika izo nyuguti, izo ngombajwi enye, ariko bagasoma Adonai, kandi Adonai ntabwo ari ziriya nyuguti enye. Iyo Adonai niyo mu gifaransa bita Seigneur, cyangwa se Lord mu cyongereza, akaba ari nyagasani mu kinyarwanda. Yezu rero mu kuvuga ashize amanga ati ndi, cyangwa se ati ndi, ndakongeraho ibindi, twavuga ko mu buryo bujimije yari agamije kwerekana kamere Imana ye mbere na mbere. Hanyuma ibyo wongeraho, ndi umushumba mwiza, ndi izuka, ndi ubuzima, ndi inzira n'ubugingo, ibyo wongeraho byose bikerekana ko we nk'Imana ari umukiza rukumbi w'umuryango we, akaba rero n'umushumba cyangwa se umuyobozi umwe rukumbi w'uwo muryango. Tugaruke rero kuri uno murongo wa 11, ndi umushumba mwiza. Ishusho y'umushumba uragira ubushyo bwe yari imenyerewe cyane muri biriya bihugu byo murasirazuba bwo hagati, agace na Isirayeli iherereyemo, ikegukira, iyo shusho ikegukira Imana mwumve mu bwinshi, ushatse wanavuga ibigirwamana, Imana ndetse n'abami bo muri ibyo bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati. Dufashe nk'urugero umwami Hammurabi wa Babuloni mu mwaka cyangwa se mu kinyejana cya 18 mbere ya Yezu Kristo, yiyitaga umushumba w'umuryango cyangwa se w'abaturage b'igihugu cye. Inkoni ye akayita nyine inkoni y'ubushumba. Mu Isirayeli nabo nk'uko Bibiliya ibigaragaza, Imana niyo mushumba mukuru w'umuryango wayo, kandi uko iwuragira mu buryo bwa rusange ikaba ari nako iragira buri umwe wese mu bagize uwo muryango. Ibyo tukabibona kuva mu gitabo cy'intangiriro kugeza mu gitabo cy'ibyahishuwe, ni ukuvuga Bibiliya yose muri rusange. Duhereye mu isezerano rya kera rero, tugahera kandi mu gitabo cy'intangiriro, Imana nk'umushumba tubibona umutwe wa 48 umurongo wa 15 muri icyo gitabo cy'intangiriro, ubwo Yakobo yahaga umugisha umuhungu we Yosefu. Yawumuhaye mu magambo akurikira: Imana basogokuru Aburahamu na Izaki bagenze imbere, Imana yandagiye, kuvuga yambere umushumba, mu buzima bwanjye bwose kugeza ubu, n'ibindi n'ibindi. Muri Zaburi ya 23 umurongo wa 1 ho haragira hati: Uhoraho niwe mushumba wanjye, ntacyo nzabura, andagira mu rwuri rutoshye, akanshora ku mariba y'amazi afutse. Naho mu bitabo by'abahanuzi, duhereye nko ku gitabo cya Ezekiel umutwe wa 34 umurongo wa 11, tukabona ko handitswe ngo: dore jye ubwanjye ngiye gukenura amatungo yanjye kandi nyiteho. Naho muri Izayi umutwe wa 40 umurongo wa 10 kugera kuri 11 ho hakagira hati: dore nyagasani Imana araje n'imbaraga nyinshi, ameze nk'umushumba uragiye ubushyo akabwegeranya n'ukuboko kwe, abana b'intama akabatwara mu gituza cye, intama z'imbyeyi akazemera mu rwuri rutoshye. Iyi mirongo ntabashidikanya ko yari izwi muri rusange n'Abayahudi, ndetse na Yezu akayimenya nk'uwa mbere. Kubamwumvaga rero avuga ati ndi umushumba mwiza, ntabwo twavuga yuko ari ikintu gishya cyari kije mu matwi yabo. Nta gushidikanya ko nubwo abenshi bamubonaga nk'umuntu, ibyo yavugaga byaganishaga ku kintu bari bazi, bari barumvise, kiri mu myumvire yabo no mu mitekerereze yabo. Ikindi iki kintu kikaba cyari kiriho kuva na kera ko umwami Mesiya, le roi Messi, ari umushumba ku isi, mu gihe Imana ari umushumba mu ijuru. Ibyo biri mu byo twakwita uruhererekane, tradition juive, uruhererekane rw'Abayahudi. Gusa rero kuri twe umwami Mesiya nta gushidikanya niwe Imana muntu, ni ukuvuga Yezu Kristo. Muri iyi mvugo rero igira ati ndi umushumba mwiza, dushobora kuvuga ko hari ibereye uburyo bwiza Yezu Kristo, ibereye uburyo Yezu bwo kubabwira ko ari we Mesiya woherejwe n'Imana kugira ngo aragire umuryango wayo ku buzima bw'ukuri, ku bugingo bw'iteka. Nibyo kandi dusanga mu murongo ubanziriza
iyi vanjiri twasomye, ni ukuvuga niba twahereye ku murongo wa 11 w'umutwe wa 10, ibyo tubona mu murongo wa 10 w'uwo mutwe wa 10 nanone biragira biti: "Jye rero nazanywe no kugira ngo intama zigire ubugingo kandi zibugire busagambye." Ku murongo wa 12 kugera ku murongo wa 13 w'ino vanjiri twasomye ku mutwe wa 10 haragira hati: "Naho umucanshuro utari umushumba ntabe na nyiri intama abona ikirura kije agaterana intama agahunga ikirura kikaziraramo kikazitatanya." Yezu umushumba mwiza ahabanye cyane n'ingirwa bashumba z'abacanshuro zisezeranya intama imisozi y'ibyiza ariko zidakomeje kandi zizi ko bidashoboka. Ukuri k'urukundo ku ntama kumenyekana iyo icyago kije. Umucanshuro akora akazi ke kugira ngo abone amaronko, yibonere amafaranga, yibonere ibihembo. Nta kindi aba agamije nyine usibye izo nyungu ze. Iby'intama mu by'ukuri ntabyo biba bibwiye umucanshuro. Rimwe na rimwe ndetse abashobora kwifatanya n'ikirura agatontomana n'icyo kirura, bityo bakaba batatanya intama. Ikizwi cyo nuko adashoboye umucanshuro cyangwa se yongirwa mushumba, umucanshuro adashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga ku ngo n'ineza y'intama. Ubuzima bwe n'inyungu ze biza mbere y'ubuzima bw'intama. Agenza atyo, ubwo tugiye ku murongo wa 14, agenza atyo abitewe nuko aba ari umucanshuro, maze intama ntizibe zimusheshikaje. Umushumba mwiza we yitangira intama ze. Ntidukwiriye kuguma gusa mu mvugo ishushanya nk'igisigo cy'umushumba unejejwe n'ubushyo bwe. Ni ngombwa ko tunaterera akajisho ku kuntu ibintu byari bimeze kuri icyo gihe cya Yezu Kristo. Igihe ibi umwuka rusange yari arimo, igihe yavugiye ano magambo, ibintu ntabwo byari byoroshye. Umwuka rusange ni wa wundi yari arimo ubwo yari amaze guhumura umuntu wari ufite ubumuga bwo kutabona, akaba atarabonaga kuva yavuka, impumyi yabuvukanye. Icyo gikorwa rero cyo guhumura uwo muntu utabona kuva yavuka, Yezu yari yagikoze ku munsi wa Sabato. Bimushyamiranya cyane n'Abayahudi hafi kumwirenza. Ni ku mutwe wa 9 ubanziriza nyine wa 10 tubonaho disikuru ku mushumba mwiza. Nyuma y'ibyo rero Yezu yavuze ino disikuru y'umushumba mwiza ku mushumba mwiza. Mu by'ukuri wiyumva nk'umushumba mwiza witeguye gupfira intama ze, gupfira abe kugira ngo dukire. Ahangaha tukaba tutasimbuka tutavuze ko hari isano bya hafi, isano ndatana hagati yo kuragira umushumba n'urumuri. Ubundi ntabwo umuntu aragira nijoro. Abakuru b'idini rya Kiyahudi bihitaga abashumba, bifataga nk'abashumba b'umuryango w'Imana, ariko mu by'ukuri bagasa nanone n'impumyi, ntibabone ukuri, ntibabone ko Imana yabagendereye. Ndetse tubona yuko Yezu amaze gukiza impumyi yavukanye, umwanditsi asa natugaragariza ko wari impumyi yahindutse umuntu muzima, arabona, mu gihe abitwaga ko babona bo babaye impumyi, ntibamenye ntibanabone ukuri. Ni gute rero bashobora kwiyita abashumba b'umuryango w'Imana kandi batabona? Yezu Kristo mu gukurikiza no disikuru y'umushumba mwiza aragaragaza ko ari we mu by'ukuri mushumba nyakuri wa Isiraheli, mushumba w'inyoko muntu muri rusange, aho kuba abo bashumba b'abafarisayi n'abandi b'umuryango bayoboye idini ya Kiyahudi nyamara bo batabona. Yezu ati ndi umushumba mwiza, ariko akaba yiteguye kwitangira intama ze. Ati umushumba mwiza yitangira intama ze. Ubwabyo biratangaje kandi ntibisanzwe. Mu by'ukuri mu buryo busanzwe wakwibaza uti ese igihe umushumba amaze gupfa ashobora gukiza ate cyangwa se kurengera gute ubushyo bwe kandi yamaze gupfa? Ni imvugo ijimije mu by'ukuri igamije kutwereka yuko urupfu rwe rwo tuzakesha ubuzima bw'ukuri, ubuzima bwuzuye no kubabarirwa ibyaha. Ubuzima bwuzuye buturutse ku kubabarirwa ibyaha. Yezu ati ubuzima bwanjye ntawubunyaga, ahubwo nijye ubwanjye ubutanga. Mfite ububasha bwo kubutanga, nkagira n'ubwo kubwisubiza. Turi ku murongo wa 18. Uyu murongo twumvisha ko kuri Yezu urupfu rutaje nk'ikintu gitunguranye. Yararwiteguye nk'uwarwemeye,
kugira ngo atange ubuzima bwe nk'igitambo kandi agitange mu bwigenge busesuye. Urupfu rwe yarwemeye nk'igikorwa cy'urukundo kandi nk'igipimo nanone cy'urukundo, urukundo rwuzuye rusendereye. Niyo mpamvu avuga ati ntawagira urukundo ruruta uhara ubugingo bwe abigiriye abakunda. Turi mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 13 umurongo wa 1 n'umutwe wa 15 umurongo wa 13. Imvugo igaragaza ko igitambo cy'ubuzima bwe Yesu yagitanze mu bwigenge hano irasobanutse. Mu gutanga ubuzima bwe yujuje ibyo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 53 umurongo wa 10 hagira hati kandi namara gutura ubuzima bwe ho impongano y'ibyaha azabona abamukomokaho azarambe maze azuzuza atyo umugambi w'uhoraho. Nijye mushumba mwiza nzi intama zanjye nazo zikamenya, mbese nk'uko data anzi nanjye nkamenya data. Abantu twese dufite agaciro gakomeye mu maso ya Yesu Kristo, ku buryo aribyo byatumye nyine yemera kumena amaraso ye kugira ngo turokoke, kugira ngo tubeho tugire ubuzima bwuzuye. Kuba Yesu umushumba mwiza azi intama ze, iyi nshinga kumenya ntabwo igarukira gusa ku bumenyi bwo mu bwonko, amakuru ubwonko bwacu bubitse, ntabwo ari ibyo ngibyo. Iyi nshinga kumenya inavuze guha agaciro, ivuze kwemera, ivuze kumvikana no gushyikirana. Uyu mushyikirano n'ubwumvikane rero bikagira isoko mu mushyikirano n'ubwumvikane hagati y'Imana Data na Mwana, hagati ya Kristo na Se. Uko kumenyana hagati y'umushumba mwiza n'intama kuvuze kandi kwigaragarizanya, kumvikana, umushyikirano mu bitekerezo no mu mutima byumvikanisha kwakirana. Yesu ati mfite n'izindi ntama zitari muri uru rugo, nazo ngomba kuzizana zikazumva ijwi ryanjye, maze hakaba igikombe kimwe n'umushumba umwe. Ubuzima buhuriweho no kumenyana hagati y'umushumba ndetse n'intama ntibigomba kugarukira gusa kuri bamwe, ntibigomba kugarukira ku bari bakikije Yesu Kristo igihe yavugaga ino discours, ahubwo bigomba kugera ku bantu bose. Ni ikintu kireba Yesu Kristo nk'umushumba n'abantu bose, inyoko muntu yose muri rusange. Ntibigomba kugarukira ku Bayahudi gusa, ahubwo bigomba no kugera no ku banyamahanga. Ubushyo bwa Yesu muri make ni abantu bose, ni abantu batabarika, n'inyoko muntu yose muri rusange aho bikagera, ari nayo igenewe ijambo rye ndetse n'ibikorwa bye bya gishumba. Yesu Kristo ni umushumba umwe rukumbi, nubwo ubushyo bwaba buri mu bihugu bitandukanye, mu bice bitandukanye ndetse no mu bihe bitandukanye. Ni umushumba umwe rukumbi rero w'ubwo bushyo bwose. Ariko rero hari n'abandi bafite inshingano z'ubushumba tujya twumva kandi tuzi. Duhere ku muyobozi cyangwa se umushumba wa Kiliziya Gatolika n'umushumba Papa, dukurikiza abepiskopi bacu n'abashumba bacu. Tukaba twakwibaza rero tuti ubwo bushumba buhuriye he n'ubushumba bwa Yesu Kristo? Dore icyo Mutagatifu Agustini, tuzi ko ari umwepiskopi, abivugaho. Aravuga ati abo bashumba bose ni ingingo za Kristo. Hariho umutwe umwe, umushumba umwe mukuru, hariho umutwe umwe, umubiri umwe, Kristo umwe, bityo bikumvikanisha ko hari umushumba umwe mukuru, umushumba umwe uragira nabo bashumba, umushumba w'abo bashumba bandi bamuragiriye. Abo bashumba rero nabo bagomba guhora bibuka ko bakorera uwo Kristo, bagakorera muri we kandi bagakorera hamwe nawe. Koko rero ubushumba bwa Kristo ntama ntibwarangiranye n'ubuzima bwe bwa hano ku isi. N'igihe asubire mu ijuru, ubwo bushumba bwa intama zikomeza kuba arize. Aracyafite ijisho ku bushyo bwe na nyuma yo gusubira mu ijuru, nk'uko igitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa 7 umurongo wa 17 kibitugaragariza. Kiragira kiti, muri uwo murongo aragira ati ntama uri rwagati y'intebe y'ubwami azababera umushumba, azabashora ku mariba y'amazi y'ubugingo. Imana izahanagura
icyitwa amarira cyose ku maso yabo. Intama ndetse n'abana b'intama baracyari abakristo igihe cyose n'ibihe byose n'ahantu hose. Abandi bashumba hano ku isi icyo bakora ni ukumusigariraho, nk'uko tubyumva mu magambo yabwiye Petero mu ivanjiri ya Yohana umutwe wa 21 umurongo wa 15 kugera kuri 17 agira ati, ndagira intama zanjye, ndagira abana b'intama zanjye. Ibiranga Kristo rero nk'umushumba mwiza ari nabyo bigomba kuranga abashumba bamusigariyeho cyangwa se bamuragiriye n'ibi bikurikira. Mbere na mbere, umushumba arayobora. Nyagasani aratuyobora kandi akatuyobora neza n'ahantu heza. Ibyo nibyo Zaburi ya 73 umutwe wa 21 umutwe wa 21 itubwira igira iti, umuryango wawe wawuyoboye nk'ishyo ukoresha ikiganza cya Musa na Aroni. Icyakabiri kiranga umushumba mwiza ni iki? Umushumba mwiza ahuriza hamwe agakoranya ubushyo kugira ngo nyine habeho ubushyo bumwe n'umushumba umwe. Ibyo nibyo dusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel umutwe wa 34 umurongo wa 13 ugira uti, kuko nzazivana mu gihugu zari zirimo, nzikoranye nzivanye mu bihugu by'amahanga, maze nzigarure ku butaka bwazo. Nzaziragira ku misozi ya Isiraheli, mu mibande no mu turere twose dutuwe tw'igihugu. Icya gatatu kiranga umushumba mwiza ni iki? Umushumba mwiza arinda kandi akarengera ubushyo bwe, akarengera intama, by'umwihariko akumira ibitero by'ibirura. Ibi nibyo umuririmbyi wa Zaburi avuga muri Zaburi ya 23 umurongo wa 4 agira ati, naho nanyura mu manga yijimye nta cyankura umutima, kuko uba uri kumwe nanjye, inkoni yawe y'ubushumba intera ubugabo. Ikindi kiranga umushumba mwiza no kugaburira ubushyo, kutazirumanza. Ibi nanone tubisanga muri Zaburi ya 23 umurongo wa 5 hagira hati, imbere yanjye uhategura ameza abanzi banjye bareba, ukansiga amavuta mu mutwe, inkongoro yanjye ukayisendereza. Twumve yuko kugaburira ubushyo, kugaburira intama atari kugaburira ibiribwa by'umubiri gusa, nabyo birashoboka kandi nabyo birumvikana kubyitaho, kumenya ko zitarumanze kubijyanye n'iby'umubiri, ariko by'umwihariko ibiribwa bya roho, ijambo ry'Imana, abashumba rero bagomba kubyitaho ku buryo bwihariye. Ibyo barabizi cyane. Ibi kandi Uhoraho abyemeza biciye ku muhanuzi Ezekiel, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'uwo muhanuzi ku mutwe wa 34 umurongo wa 14 kugera kuri 16 hagira hati, nzaziragira mu rwuri rutoshye, maze imisozi isumbya iyindi uburebure ya Isiraheli ibe ikiraro cyazo. Niho zizaruhukira mu kiraro cyiza, zizarishe ubwatsi butoshye bwo ku misozi ya Isiraheli. N'igihe ubwanjye uzaziragira, n'igihe ubwanjye uziragirira intama zanjye. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Nzaziragira zose nkurikije ubutabera. Ibi byose Yezu Kristo yarabyujuje, yabyujuje nk'umushumba mwiza. Ibera ryo kwigira umuntu kwa jambo rigaragaza Yezu Kristo nk'Imana yaje mu isi, ikigaragaza nk'umushumba uza gutura rwagati muri twe, akuzuza nyine ibyari byaratangajwe mu isezerano rya kera ku mushumba wa Isiraheli. Mu gukora ibi byose Yezu yigaragaje nk'umushumba mwiza, ariko kandi agaragaza agaciro ndingakamere, agaciro karenze imivugirwe dufite imbere ye twebwe nk'abantu. Ibi bikaba ari byo Imana yari yaratangaje mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 43 ku murongo wa 4. Bavandimwe, mwakurikirana ikiganiro cya Pacis TV. Iki kiganiro twafatanyijemo gusesengura no kuzirikana amasomo matagatifu. Ndabasaba gushimira Imana umushumba mwiza, Yezu Kristo umushumba mwiza uturagiye, kandi nkabasaba
gushimira abo yashyizeho kugira ngo bamuhagararire, abo akaba ari bo baturagiye kuri iki gihe, n'abashumba bayoboye kiliziya duhereye kuri papa, abepiskopi bacu tukabashimira, ariko kandi tukabasabira kugira ngo uwo murimo w'ubushumba bakomeze kuwutunganya neza nk'uko Nyagasani abifuzaho. Ngiye gufatanyije namwe muri iki kiganiro ndi Padiri Claudien Mutuyimana, Padiri mukuru wa Paruwasi Karoli Rwanga i Nyamirambo. Imana ikomeze ibane namwe.